Kigali akasa mungu Andre nayo yabayemo impinduka nyinshi cyane kuko muri 11 yabanje mu kibuga abakinyi bane bonyine babe mu mwaka ushize barimo Captain Bishira Latif ekatere uburyo bukomeye cyane bwa Richard Kirongo Richard Kirongozi gapapu mu Rayon Sports ku munota wa gatatu mukino ayiterekane ko mu byukuri ikipe y'umugi shaka ko ari cyose mwira vuye mu ikipe ya Rayon Sports mwakora rangiye aragenda ibintu biri bajyana mu gihe cy'undi akombye kujya ku munsi wa nyuma shampiyona reka turebe Muhozi Fred ababaza barakare ababwira ko bagifite urugendo Rero CP John Bosco Kabera ndetse naro police nayo ikwiye kuba mu byukuri ibi uno mwaka nibyo nibyo police yatambitse nibizi tambika bitanatu atashye cyo ku mupira hari ya shuti no sagunda gurana no witwa Samuel shuti Christian Kurari Gomoso akina na Ere Maestro Sheibu Omochino esi akarero akanje nabi na prime